abamayininze Pi Network mwese nje kubaganiriza ku bijyanye na Stellar Protocol nk'umufatanyabikorwa wa Pi Network ukora ibijyanye na payment. Ni ukuvuga ngo ni payment, ni ubwishyu bwambukiranya imipaka cyangwa se bukaba wakoresha coin yawe cyangwa se coin ukaba wazohereza ku wundi muntu mugenzi wawe kandi izo coin zikamugeraho byihuse. Abantu benshi mujya mwibaza Stellar Protocol ni iki? Ubundi Stellar Protocol kwera ikiyagiranye imikoranire na Pi Network. Uyu munsi Stellar Protocol navuga ko ni company, navuga ko ni decentralized cyangwa se open source blockchain, ikaba rero ikora mu buryo bwa decentralized nk'uko musanzwe cryptocurrency decentralized. Iki rero ni ikigo cyakozwe cyangwa se cyatangiye mu 2014 gitangijwe n'umugabo witwa Jed McLeod ndetse akaba ari na co-founder wa Ripple. Iyo tuvuze Ripple ni XRP. Abantu muzi XRP ni faranga koranabuhanga rizwi cyane noneho hari mu gihugu cya Amerika, rikaba ari faranga rikunzwe cyane. Iyi rero XRP yashinzwe n'aba bagabo ni ngo witwa Jed McLeod ndetse na David Maziels. Iyi XRP ikaba yarakozwe mu buryo bw'umutekano ndetse buri efficiency. Iyi XRP rero kimwe umuntu wamenya cy'ingenzi ni ukuvuga ngo ikora nka Stellar Consensus Protocol. Ubundi mu busanzwe twari dusanzwe tumenyereye cyitwa proof of work ikoreshwa na Bitcoin mu kumininga, dusanzwe tuzi icyo twitwa proof of stake system, ariko Stellar Protocol noneho yazanye uburyo bwayo bwitwa consensus mechanization, aribwo bwitwa ngo Stellar Consensus Protocol. Iyi rero Stellar Consensus Protocol yakozwe kugira ngo igire imbaraga, igire uburyo bwihariye bwo kuba yatuma transaction zikozwe kuri blockchain runaka zihuta zikaba zakorwa mu masegonda. Ngo niba nohereje umuntu coin runaka, izo coin zikagenda mu masegonda kandi zikagenda nta giciro kiri hejuru cyane bakase. Ngo iyi Stellar Protocol ikoresha imbaraga zihagije kandi zikomeye cyane ku buryo izo transaction zihuta. Iyi Stellar Protocol ba nyirayo bafite ifaranga koranabuhanga ryayo yitwa XRM. Iyi ni native coin. Iyo tuvuze native coin ni faranga riba ryishingiyeho kuri blockchain yayo. Ni ukuvuga ngo iyi native coin rero ni ya Stellar Protocol yitwa XRM. Iyi Stellar Protocol ikindi ifite icyo twita decentralized exchange. Ni ukuvuga ngo ifite uburyo bwayo bwo kuba abantu bacuruzaho amafaranga asanzwe ndetse na fiat currency n'amafaranga ya crypto currency. Ndi kuvuga ngo fiat currency ndetse na crypto currency bakaba babikora, bakaba bacuruzaho direct ayo mafaranga, nk'urugero nk'amafaranga y'amayero, amadolari n'ibindi ndetse na Bitcoin. Ikindi Stellar Protocol rero ifite n'ibyo twita smart contract. Ni ukuvuga ngo iyi smart contract rero zifasha abantu kuba bakora icyo twita transaction ziri automated ndetse ziri na programmable. Kimwe mu bintu rero wamenya nuko Stellar Protocol yagiranye n'imikoranire na Pi Network. Ni ukuvuga ngo Pi Network rero nk'umufatanyabikorwa wa Stellar Protocol yari ikeneye uburyo bwiza kandi buzaba bifasha ko transaction zayo zihuta. Niyo mpamvu rero yahisemo Stellar Protocol kugira ngo transaction z'aba pioneer zayo zihuta, ndetse murabizi ko nababwiye ko Stellar Protocol ikora yambukiranya ama company yandi yagiranye imikoranire na Stellar Protocol, harimo nkitwa IBM. Ni ukuvuga ngo ikaba ari rero ari banke yo nabako ari banke nayo hakaba yitwa Satoshi Pay, hakaba yitwa USD coin. Ni ukuvuga ngo USD coin iri navuga ko ni coin idahindagurika, ni stable coin nayo ifitanye imikoranire na Stellar Protocol. Pi Network rero iri ni imwe mu bafatanyabikorwa rero ba Stellar Protocol mu bijyanye no gukemura ikibazo cy'ama transaction. Ni ukuvuga ngo rero niba ikoze transaction muri Pi izajya yihuta kubera uyu mufatanyabikorwa mwiza wa Stellar Protocol. MoneyGram ni indi mu n'abandi bafatanyabikorwa bagiranye imikoranire na Stellar Protocol kandi bakaba bakora transactions zikaba zakambukiranya imipaka ndetse zikaba ziri international transaction.
Stellar Protocol rero hari umuntu wajyaga wibaza uko ikora, hari umuntu wajyaga wibaza impamvu igiranye imikoranire na Pi Network, ni uko bakeneye ko transactions zizazihuta, kandi Stellar Protocol niba ifitanye imikoranire n'amabanki, bivuze ko ni ikintu cyiza kuri Pi Network kuba abantu nabo bagirana imikoranire n'amabanki bifashishije amacoin yabo, ukaba watradinga coin zawe za Pi, ukaba wazibitsa, ukaba wabikuza, ukaba wati ngiye mfite ama Pi coin nyene kujya ku exchange wenda muri banki runaka, bakaba baguhamo fiat currency. Ibi ngibi bizagiramo uruhare na Pi Network ndetse na Stellar Protocol umufatanyabikorwa wayo. Abantu rero mwari mufite ibibazo kuri Stellar Protocol mwibaza icyo ikora, ndabibasobanurira kimwe cyose, mwibuke gukora subscribe, musharinga n'abandi video nk'iyi. Imana ibarinde.